Ladies and gentlemen, put your hands together for Fred Rufendeke. Batman sinshaka kuvaho. Show yawe utagwasha. Nono abakobwa bankundaga barasaze none. Bari kumbona nuko basa kuri screen burya. Ase ndubikuyo uretse. Unkizo n'urushati we bandugarure biriya bya voilà. Reka nkwereke. Tugiye gutangira A0. Ntabwo uramamagara nyine bya bindi ndi buze ngo njya kubwira ngo nihamagare reka nsubire hariya DJ refrain verse ya easy fresh promotion ongera umagare kushyiremo nawe kameme none mbonye amaso ku maso kuntu ndi kugaragara agasuko kamenzere touche c'est bien ongera tugiye kwakira umunyarwenya ariko se nibwo ndi kumanuka ngo ugiye kumwakira reka banza agende umwakira rero uyu muniga tugiye kwirukana umunyarwenya ayisagaru uyu muniga yiratisha shoye ariko brage nizanjye none se okay reka nkwereke A0 sibyo ngiye kukwakira nk'umuntu uje bwa mbere oya ugiye kunsuzugura okay uje bwa mbere ariko uturutse Paris buriya se oya reka tujye hano hirya Sudani oya making sure ko mugiri uvuge ugaruka ku bwiza bwanjye ugaruka kuri nutabikora ibingi urabisubiramo kuko njana nabipanze nanjye ninjye uri bukwishyura ariko okay reka nkwereke akugira unyishyure nakoze nabi wanyambura nakora ibyo nshaka ngewe wowe no se reka nkubaze uranyishyura ngaye buretse ngo uranyishyura ngaye yavugira imbere hano abantu bose ibanga ry'akazi mani uziko abantu bataho yamereza wowe kano kanya ho barimo aragira ngo muyamuye genda mwana ongera umamagare nkwereke ariko ndasetsa pe sha mamagara nkwereke sha banza ugende nagiye tugiye kwakira umunyarwenya wa mbere yitwa Fred Rufendeke ya performance ubwiza ntabwo ladies and gentlemen put your hands together for ubwiza Rufendeke ntabwo uri mwiza gwa vayo wacana amata yanjye bose gira merci rero wari kwihuta ushaka gusanga brage zanjye zose zishingiye kuri wowe ndasubirayo nkaguhamagara ngasubirayo yambwiye iminota 5 nkozinga umwe warangiye hasigaye ine yonyine kankwereke ongera umamagare ibiri ragiye tayari ongera sha oya wowe umunyarwenya tugiye kwakira ubwiza none se papa sava yanyuzanga ubwo umunyarwenya bakomeye reba gahere na kunu gahenze reba kunu reba umucongo se dredo azikuyema ubwiza karavatu yubahe ubu ni wowe ugezweho no kugira ngo tubivuge batanabyumva kandi baze ko ndarihamagara banzu mamagara urabanza unihamagare ngorota aya we mamagara nkwereke wenda tankwirukana nongere mbishyushye tugira iki ngaruke ni kinga umuhungu mamagara nkwereke tugiye guhamagara n'umwe mu banyarwenya bumva nabi reka tuhamagare turebe kari mfite mikoro ubyibuke mamagara tugiye kwakira umunyarwenya wa mbere ku rwego rw'umurenge atuyemo ladies and gentlemen put your hands together for Fred Rufendeke nyuma yanjye nta wundi mukomediani uhari mwabyemera ni njyewe mwabikunda mutabikunda ni njyewe so tugiye kumvikana ibintu bibiri
ndabasetsa museke n'ibintu bibi nimuda singuyi Emi ari tayari na oye yaseka ataseka igihe.com mwijoro ryakeye abanyarwenya ambasaderi yabasekeje bajya hejuru Rufendeke aje rwose yego yakoresha imbaraga ariko nago basetse murase muri kwiyeshishema mwishyuye si mwishyuye se mwishyuriye iki rero nese urupapuro n'urw'ubusa nukugira ngo nanjye mbahereze ibyishimo wowe ufite amibe ntago bindeba ufite nanjye ngo HIV bagira imijinya HIV bagira imijinya arutwa n'uwa kanseri ariko se ko mwatembaga narajya kwihamagara ase ko mbona improviso ziri gukora kurusha uzuranditse ndebera nk'ingi sindayikorera iyi ngiyi misa nyikuramo Emi wingi uzabishyiramo mu nkuru ngo yararabanje araza abanza ashyushyamo abantu mo gake gake mene inshuti yanjye ibyo urabasi uzabigendereho ubu arakumyoza ngo ariko se ngo yatangiye nanjye se ahubwo ngiye gusezera aha nawe udumya rwanyu uri hehe uzi ko nari yihamagara we yihamagare turya sho nawe udumya rwanyu uri inyuma nudaseka kuri 10 ryawe hasigamo 7 kubera ngewe abaci hano byari 3 umaze gukonsoma kuri 5 usigajemo 4 reka nyuma nihamagare bigiremo ubushake wishyuye reka nihamagare ngwereke kuntu yamagara niyo boss buretse kwiyamagara cha friend of mine what's up bro ni ngiye kugusuza turi inshuti buretse gato sigaho amagambo warenza ndayazi ndakumenyereye. Ladies and gentlemen, this guy, he's one of the best comedians we have here in Rwanda. He performed in Kigali International Comedy Festival, second live, Karahava bigomba guhinduka. Now, he is here right now in Jan's Comedy. Ladies and gentlemen, especially ladies, please make a round of applause for the one and only Mr. Freddy Rufe. Ako kuri 5 byamba amagambo uvuze kandi wahereye kare waje saa 8 woze kare. Iyi ndirimbo yitwa Inana ni ya Chris Easy. Hari ukuntu abanyarwanda muri twebwe twikizemo ijambo ngo turifata turizana mu zinyarwanda twongeramo ngo itarahana ongera mpere ndimo mwumvishe DJ Plat ye nagura kuvuze ngo ushyemo DJ Black indirimbo Karibuni tujyane mu nzu vayo baby mweleke ngwino baby ivane iyo ndirimbo nahantu hamwe harimo ngo umunyarwanda rero yo ikizemo ngo yasohotse agiye kuririmba nibaza hanu ngo ari kuyikura ratsa umunyarwanda ngo karibuni tujyane mu nzu ngo vayo baby mweleke ngo ngwino baby mweleke leki ngo mombebe nundeki ngo fata baby wesuna ngo yaleka lele ngo dahari ni bwelele ngo mombebe nundeki ngo fata baby wisuna nandageza kuri refre waravuga ati yari refre byari ibitero byamugoye kuri refre biraza gucamo ngwinana ngo se wahe tugakina ngo ibyabana ngo teto ngo mfasha ndange ndinana ngo winyanga ayo demi ngwinana ayo iyo ngo irakoze sire yango muyama shine banze mbatemasha merci none yo munyeretse kuntu mwankunda Melissa atavuga ati uyu niwe mfite niyo mari magazeho Zabariye dore nguza yambwiye ngo bro uyu munsi ugiye kwangwa mfirima kibon karambwira ngo uyu munsi kariyeri yawe ngo irangira ijya he iyo ni brag ya mbere nkizemo
kiremo ya kabiri wumve itandukaniro abahanzi nyarwanda new generation yahinduye ibintu bya kera amazina yabo yonyine utuvuga ati umuziki nyarwanda umaze gutera imbere niwumva ba Element, Chris Easy, Kenny Soul, Je suis Gênant, ayo mva amazina back in days niyo twumvishe bamako nikoshwa turihangana twumva umuhanzi ngo uri international kidumu kibutroga kidumu wate kibido nasuri mu muziki wawe uzatera imbere bro n'ama lyrics barimba indirimbo zabo kuntu zitwa caché ne doute pas que je t'aime je suis attaché c'est confirmé baby waneo na hamwe niuze wikita kwijwi wumva imbaraga ndi gutera izaraza one time I touch on your body hose mu mubiri mba crazy vure murane sate ting ting oh baby umbe joli umba lyrics umuntu akaza ngo fuck you J Pole J Pole padura pankanjura amahero wancu bro iyo ndirimbo urumva uzagera he irakoze merci ase merci agaze ni bon ubutani wamagaza uza izo ni lyrics bro ibaza yuko aba vixen bageze ku rwego basigaye bitirira iki mfandero n'abantu baza muri show baje guhangana wenda avuga brage ukajya kuvuga iyawe nawe uri kubwira niyo Bosco no so niyo Bosco mu nshuti kuntu show ndavuga brage yanjye akayiseka ngo buretse kwiseka ngo mwibutse ngo mu rugo ngo ibi ibaza yuko aba vixen bo mu ndirimbo basigaye bitirira indirimbo bitewe n'ukuntu banasigaye bakora hit ni haje ngo Winnie Inana Neri Puchuri c'est bon back in days abahanzi bari bahari bafite bari hari Pifra afite indirimbo yitwa akabindi k'umurozi hari Amag the Black ufite indirimbo yitwa ikariso y'icyuma imagine aba Vixen bari aho ngaho ni nkuko tuvuga ngo Winnie Inana Neri Puchuri back in days Chantal ikariso y'icyuma Nadege akabindi k'umurozi zirakoze mumaze kubona itandukaniro rya wese za siège na wese za wese za siège ariko wese ya siège nayo iyo ugiyemo ni ibintu biri comfortable ni ni gutya amara kwicara uretse ibintu ukora bisa biguhuza n'umuntu ujya nk'uyisanzwe ubusanzwe iyi ni wese ya siège wicayemo akenshi wanyweye mitsingi zirenze nye hari n'igihe birangira bitewe n'ukuri butindeyo unasinziriye ntaribi kuko wese ku muntu wanyweye inzoga aba bimeze nk'aho hari dive tujya gusinzirirayo wese ya siège akenshi uricara wahaguruka akenshi nagura n'ibyo icyo ukoze utugira iki uflashinga ubundi ziriya flash agatoya n'ak'inkari akanini n'aka ego ariko twebwe dukandira icyarimwe ari ibinini bito kugira ngo bikagenda ntaribi wese ya siège wese isanzwe abantu batize geometry bakora amakosa ukandagira aha ukanakandagira aha ukamanuka iyo wize geometry urabara mu mutwe ukoresha ubwonko ukavuga ati nepa nitsa ukatuye egare ukaringaniza ku muntu utarize geometry
agakandagira aha n'aha akagira atya. Hari igihe akenshi habamo kugira iki guhusha, icyo bita mu Kinyarwanda guhusha. Guhusha c'est bon, uri wenyine nta wundi muntu uri aho hafi. Mu gihe guhusha hari umuntu uri hanze uri kuri tin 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 tin, hari ukuntu uhusha n'ubyiteho, ugahusha n'ubyiteho, boro ukumva zikoza hano ku itako ukavuga uko, ariko hanze hari umuntu kugira ngo tin tin tin, bivuze ngo in case uri buhaguruka agenda gutya, hari the thing ziri busigare hari. So kugira wa muntu uri kugira ngo tin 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 umwereke yuko geometry wowe uri nayo, hasigara kuvuga ngo nezi siboro bigende bitese, arimo arakomanga c'est bon, izi ziri hano c'est bon, nta kantu gako kandi wikwakifashisha c'est bon uretse ikiganza cyawe. Hari ukuntu umukobwa yishyira akavuga ati nta kuntu nirengagije, si ubwa mbere nirengagije, none se hari umuntu ukuvuga ngo tindindi ukahita ubara akavuga ati none se ubundi uyu muntu aho kugira ngo ansuzugure yanze akati ukabura zinaze. Ariko uwo hari ugira gutya ngo uwo yazirebaga ameze gutya ngo azireba, hari umeze gutya, hari abahaguruka straight agira gutya. So yageze gutya akatazibona izi borose. So areba akaguru k'ibumoso n'ak'iburyo, hari umusanzwe nkoresha akaguru k'iburyo k'ibumoso, akivuga ko akoresha k'iburyo, ikiganza oya akabagize ngo tip asemwa we abatari gukoma amashyi ndanda zetsenatsa koma amashyi kugira ngo bumve kutajya ubikora, koma amashyi. Kare nawe n'umujyo ndamubaza ngo bro uramutse ugiye muri toilette, koko ndi gushaka nyine kuntu akora zino brage zo muri wese ngazitindaho, ugiye muri wese ukinjiramo and then wowe winjiye muri wese hari ukuntu wibagiye ibintu, ugeze muri wese hari tujya muri wese ukibagirwa amazi, ukibagirwa pH, ariko mu bintu winjiranyemo sheke y'ibihumbi 100 So taji umeze gutya, iyi ni sheke, iyi ni Bibiliya, umbwije ukuri wakoresha iki? Ngo nguri gukena na sheke wowe urusutari muzima urugukena na sheke? Oya ndakubajije sheke na Bibiliya, ngo izina ry'Imana wo mwijungu ndarahiye, ngo sheke na ngo sheke iri wangaye 100 ngo shyiraho 7 nkwereke, ngo nakubeshye, ngo nyimara guhaguruka fata Bibiliya, ngo umurongo Paulo yandikiye Abakorino wayo tuvamo. Ndambwa oya bro oya waba ukoze ikosa, ubwo so fata Paulo ukamukuramo mbere, hari ahantu hari amibikiro n'itangiriro ngo uzi ko ari muzima, ngo mbere yuko ngera kuri Paulo amibukiro itangiriro babagiye kare. Irakoze nari mwabona twagiye muri toilette kenshi twe kugira abana bo kwa dadi, twimagine abana bo kwa ngofero. Hari ukuntu tujya muri wese ugakora ibyo ukora, ako ntibikuyeho ko wabonye ibintu biri hano ku mpande ngo hari abantu baza na pH n'amazi, ariko hakugira ko ahagurukane za staff baza kwita ngo ibisheshe byumiramo ukuntu ngo we wowe ndaguketse, agafata decision ko ati nari meze gutya ndahagurutse the thing kunzu mujya mubisangamo nimwe hari n'abantu barimo hano mwabikoze, ugasanga hano kuri mire hariho ariko niyo mubizi neza hari abaniga urabona igikuta mire wa murongo w'igikuta kimeze gutya, ugasanga staff iri hano hejuru, boro iri hano hasi, igikuta kiri hano abandi bose bakoresha, ariko hano haruzuye. Ahantu yahageze gute?
habaye ari ubizi wabikoze yatubwira turi kuganira hano habamo kubanza gukora hasi ukitupa ugakuba ukongera ukitupa bigenda bite ako man gashana yicaye sinzi ngo yicaye ariko gashana yitwa Gashana Bernard twariganye niga muri interna ariko Gashana Bernard man uri nago nzana wicaye ariko yicaye wose ubwenge bwawe ni bukeye bro ndabikubwiye twari inshuti ariko uyu munsi ni bukeye Gashana Bernard iwabo bari muri famille imeze yariye breba kiri muto we yangewe nayiriye nangiye kurya ubungu nyishyira naho atari ngombwa Gashana umunsi umwe baramusura iwabo nanjye baransura hari ku ishuri muri interna papa we azatwaye imodoka yitwa BMW iriho BMW ndavuga wow bro banyu muri aba boss waya nabyadanje bro biki anshyira ku ruhande yitonze yo Fred yo kabisa kumva bro wabonye iriya modoka y'iwacu se ndavuga nayibonye wibuka yuko nitwa Bernard se sinda se bro wasinze se bagwaye se urasinda bigenze bite nguriya modoka yitwa BMW ndavuga nayibonye ni modoka yadanje kabisa nguriya modoka papa yaranyitira ndavuga Bernard wowe iriya modoka barakwite ngo nose bayikwitiriye gute arambwira ngo iriya BMW bisobanuye Bernard mwana wanjye irakoze amashimigendera amashigende oya amashimwe cyane kuri Fred